Umukunzi wacu turabashuje kandi tubahaye ikaze. Wowe ufunguye ikiganiro muri aka kanya ndagusuhuje nkuhaye ikaze ku kiganiro cyacu. Iyi ni KTV icaye ibiganiro bigiye bitandukanye. Nkwibutsa ko hari byinshi twahinduye kuri channel yacu duvuga dufasha abantu kumenyekanisha business zabo tuvuga ku byerekeranye n'ubuzima muri rusange imiti yadufasha mu buzima busanzwe ndetse n'izindi nyunganizi niba ufite business ukeneye kuyimenyekanisha twandikire cyangwa se uduhamagare kugira ngo tubashe kuba twakwamamariza ibikorwa byawe kugira bibashe kwaguka murabizi ko umukobwa wabuze umuranga yaheze iwabo kariya kantu nakari gaciyemo ka hero guys bitewe n'imvugo yakoreshejwe mu minsi yatambutse ariko mu byukuri narimba kumbuye kandi ndabakunda cyane muraba gaciro kandi muraba ingenzi uyu munsi rero nkuko mubizi njyewe mvuga ku bintu byerekeranye n'ubuzima ngiye kubaganiriza ku kiganiro cyafasha abantu muri rusange no kuvuga hari indwara zigiye zitandukanye hari indwara zishingiye mu mirire tugenda turya ugasanga umuntu afite umubyibuho ukabije cyane cyane umubyibuho winda niwe nicyo kintu tugiye kurwanya kugira ngo tubashe gutera neza tubashe gusa neza dufatanyije iyi ni KTV rero nimba uri mushyashya kura subscribe kandi niba aribwo ukigera ku kiganiro ibuka gukora like ukore share ku nshuti zawe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi so aka kanya rero ikadutangire tubaganiriza kuri iki kibazo cyerekeranye n'umubyibuho wo kunda uyu ni umuti uzakoresha mu byukuri ugasigara mu nda yawe hameze nk'ahagashishi cyangwa se hagasigara ari hato cyane ku rwego rw'uko bashobora no kuba bafunganye inda yawe nta wundi muti rero uzakoresha chia seed ni umuti mwiza wagufasha ku muntu ufite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso ariko si byo bintu tugiye kuganiraho ufite diabete ikoreshwa mu ngeri nyinshi zitandukanye so rero ukeneye gukoresha chia seed mu buryo bwa diabete ushobora kuyifata ukayiraza mu mazi y'amazi ukaba wayanywa mu gitondo ubyutse byagufasha mbere yo kugira ikintu na kimwe ufata akaba ariyo mazi ufata rero turifashisha chia seed hanyuma twifashishe na cinnamon hanyuma twifashishe n'indimu hanyuma twifashishe n'ubuki izo ni ingredients enye twifashisha mu kugira ngo tugabanye inda cyangwa se tugabanye umubyibuho ukabije ku muntu wifuza gutakaza ibiro nta bindi bintu akoresheje ikintu cya mbere rero tujye kwifashisha nk'uko nabivuze ni chia seed urafata chia seed yawe sinzi niba chia seed muyizi ariko ahantu hose baba bazifite mu bagorozi ziba zihari abantu bacuruza imiti ya kinyarwanda cyangwa se mu supermarket ari ahantu ziba ziri biba byanditseho chia seed ni utubuto twenda gusa nk'umukara dufite hakabara k'umweru usibye ko ndaza kuzadingaho urazibona hanyuma ubuki bwo ni bisanzwe n'ubuki bwa kinyarwanda bw'umwimerere n'indimu zisanzwe izi ngizi zacu za kinyarwanda nimba utari n'umunyarwanda uri mu bihugu bindi byo hanze n'indimu iyo ari yose yagufasha hanyuma na cinnamon ni ujya ahantu mu ma supermarket ikoreshwa cyane cyane mu birungo by'icyayi mu birungo by'umuceri ijyamo ariko ubu tugiye kuyifashisha ku muntu ushaka kuba yatakaza ibiro twagiye rero ugiye kumva uko uzabigenza uzafata chia seed ibiyiko bibiri bya chia seed binini ufate akayiko gatonya ka cinnamon ufate indimu igice cy'indimu ufate n'akayiko kamwe k'ubuki uzafata rero amazi uyabize uyashyire ku ziko cyangwa iziko ukoresha iryo ryo ryose abire namara kubira yahiye uyakureho ase nk'aba akazuyazi byaba byiza ugiye uyaraza mu gatere munsi kugira ngo ujye ubikora mu gitondo ukibyuka
hanyuma ufate za chasid ibiyiko bibiri ubishyire muri ya mazi y'akazuyazi uguza yakuraho urindire abe akazuyazi then ufate ya cinnamon akayiko gato ka teaspoon kano kisukari ushiremo muri ya tasi hanyuma ufate n'indimu imwatsiye igice cy'indimu ukamurire kukayiko akayiko kamwe ushire muri ya mazi ufate nanone ikiko kimwe cy'ubuki then ubivanga numara kubivanga uzakoroga hanyuma ubinywe kuko ukimara kubikoroga chasidi ziritandukanya zikajya ku ruhande ubundi ukanywa ya mazi y'akazuyazi arimo izo ingredients uko arenye biragufasha rero ubikora mu gitondo ukibyuka ndetse ukanabikora na nimugoroba ugiye kuryama ubwo ni itasi imwe mu gitondo indi ni itasi yindi nimugoroba hanyuma nyuma y'ibyumweru bibiri rwose wagize mu nda hato cyane wabyitayeho ntago bihenze CSD ntago zirenza amafaranga 3000 zagukorera na cinnamon wagura kakopo kagura 2000 ubuki wenda nibwo bushaka kuba buhenzemo indimu iguri igiceri kijana urumva rero mu byukuri ushaka nko kugura indimu nk'inusu ukaba yagukorera mu gihe cy'ibyumweru bibiri ukaba ugize mu nda hatoya kandi ukaba wirinze ibibazo biterwa na biriya binure bigenda bifata ku nda bigenda byaffectinga umubiri sirituko iyo bifite hari indwara zimwe na zimwe zigenda zikwadaka bitewe no kuba ufite icyo kibazo so rero uyu ni umuti uzagufasha kandi mu byukuri uzaze udushimire ushyire muri comment ko byagukoreye kuko ni ibintu bikora 100% birakora cyane ku buryo ntabona uko mbigusobanurira hanyuma rero niba wakunze ibiganiro ibuka gukora like ukore share ukore comment ndetse unakore subscribe kugira tujye dukomeza kubana rero ndagushimiye nateguye bino kugira ngo nkufashe gutakaza ibiro cyangwa se gutakaza ibinure byo kunda Imana y'amahoro ikomeze kubana nawe nimba wabanye natwe ikiganiro wakitangije kikaba kigeze ku musozo respect wakoze cyane kandi niba na warakoze subscribe respect warakoze cyane ndagushimiye cyane iyi ni KTV njyewe ni Kamire Dalila Imana y'amahoro ikomeze kubana nawe nawe utaha ndagukunda ciao.